Bwana Eddy, Bwana Eddy uratwumva neza? Munyamakuru mwaba munyumva neza? Turakumva neza cyane. Wongeye kwirirwa? Mwiriwe neza cyane Bwana munyamakuru. Sinzi ukuntu byari bigenze, sinzi niba munyumva neza. Igisasu cyari giturikiye hano muri Rucuru, muri teritwari ya Rucuru, hafi yaho ndi. Niyo mpamvu mwari mwambuze gato, ningongera kubona bigenda bicika bicika nabyo ni ukubera bitewe n'ibiri kubera hano nyine. Ntabwo ahantu haturikiye igisasu aba ari ahantu n'ibintu bisanzwe, n'ibintu bigenda bihinduka. Abantu basakuza bo ntabwo mwabura kubumva, ari guhunga ari abaturage benshi n'ubundi Yego, hari amakuru menshi akomeje kugenda avugwa aho ngaho burasaza bwa Kongo. Ubu ngubu tuvugana Minova imaze kwemezwa ko yamaze gufatwa n'umutwe wa M23. Ese yayifashe gute? Yego, nibyo koko bwana munyamakuru, no mu masaha ya kare twabigarutseho, tugaruka ku buryo Ntago turi kukumva neza, ntago turi kukumva neza Bwana Eddy. Yego, nibyo nababwiye, bitewe n'ibiri kubera hano ntago bisa naho biri buze kunyorohera, ariko byibuze birimo ibintu byihuse bisa naho na n'ubu biracyagoranye rwose Bwana Eddy. Washaka wenda ahari network? Yego Bwana munyamakuru, umuntu unyumva neza? Noneho ndabumva neza cyane. Yego, nibyo narindi kugarukaho, ni M23 yakoza mbushi fata abasirikare ba SADC twabigarutseho mu masaha ya kare. Ingabo za uyu mwuka mu bandi kugeza kuri ubu ngubu biravugwa ko hari n'indege ngo yaba yamaze kuba ngo ifatwa n'umutwe wa M23. Ese ibimeze bite? Ko nzi ko gufata indege mw'abantu mwe biba bitoroshye, bimeze bite? Ayo makuru akomeje kugenda avugwa, turabifata gute cyangwa se urabidusobanura mu buhe buryo kugira ngo abantu babashe kuba basobanukirwa ibikomeje kugenda bivugwa? Yego, nibyo koko Bwana munyamakuru, ni ibintu bisa naho byatunguye benshi, ariko kugeza magingo aya navuga nti si ukuyifata kundi, ahubwo ni ukuyikomeretsa niko nabyita. Kuko gufata indege ntabwo ari ibintu biba byoroshye, ariko byageragejwe n'ubundi. Ni ibisasu biremereye byagiye biterwa n'ingabo za M23 zigerageza gusubiza inyuma indege kajugujugu ya rasaga mu baturage, hari n'abantu benshi bagiye bakomereka. Ni nayo mpamvu kugeza magingo aya nta makuru menshi arajya ahagaragara, kuko bari kwita n'ubundi ku bagiye bakomereka. Indege yo ishobora kuba yangiritse cyane, kuko yari ikiri mu kirere mu kanya gato nibwo urusaku rwayo rwabaye nkuru gabanyuka. Ahandi M23 ikomeza kwita ku baturage, ariko muri rusange n'ubundi ni M23 iri gukomeza kurusha imbaraga cyangwa se gukomeza gushyira imbaraga mu kwegera, mu gusatira umujyi wa Goma no gukomeza guhashya intwaro ziremereye n'ubundi za FARDC. None kuvuga ati ngo indege yaba yafashwe ni ukuvuga ngo bari kubeshya cyangwa se nuko babonye ko yaba yayirashe ku ibaba cyangwa se isa nk'iyayikomerekeje bagasa ngo nk'aho yari yaguye nk'abayegera, nibyo bari guhuza no kuba umutwe wa 23 waba wayifashe nko mu masegonda make wenda ikahita bikomereza urugamba? Yego, nibyo koko. Benshi bahita banakomeza mu bindi bitandukanye, ariko sinzi niba mukiri kunyumva neza Bwana munyamakuru. Nge ntabwo nabumvaga neza. Ndabumva neza cyane. Kwihanganira rwose, kwihanganira, ariko amakuru turayabagezaho.
Yego, nubwo network zo zikomeje kugenda ziba ikibazo gato gato bikongera bikagaruka, ariko nta kibazo, turakomeza no muri tugerageze twihangane tubashe kuba twababwira kuri izi update. Minova rero yamaze kuba yafatwa, ndetse biravugwa ko ari operasiyo yatangijwe n'umutwa M23 idasanzwe yo guca intege ingabo za SADC, ingabo za FARDC, ingabo za FDNB cyangwa se ingabo z'u Burundi, ndetse n'abacancu bagina groupe, ndetse n'abari biri kuvuga ko bagiye kuza, turi buze kuba twagaruka mu buryo bwihariye. Bari aba Blackwater bayobowe n'uwitwa Prince wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Byose rero turaza kuba twabigarukaho, ariko nyemerera wenda tuvuge kuri avantage cyangwa se inyungu iri ku kuba uyu mutwa M23 wabamaze gufata n'ubundi iyi Minova. Biraza guhereza iyi avantage uyu mutwa M23, kuko tuzi ko Minova ihuza Kivu y'Amajyepfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru. Ese kuba umutwa M23 umaze kuba wayifata kuri iyi tariki yo ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2024, biraza guha avantage yihe umutwa M23 kugira ngo ubashe kuba wakora ikinonyo cyangwa se ubashe kuba wagarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo. Yego, nibyo koko, ni byinshi bishobora kuza gutanga imbaraga, kuko icya mbere biri butange imbaraga ni igabanyuka ry'ibicuruzwa bigiye bitandukanye biri bwinjire mu mujyi wa Goma, no kudakomeza kubona ibihagije ku ngabo za leta biri buze gutuma zisubira inyuma ku rugamba. Ku bijyanye no kurya n'ubundi mu muhanda wa Minova uva Minova na za Sake n'ahandi hatandukanye, navuga niho haturuka ibintu byinshi byerekera mu mujyi wa Goma. Iyo rero iyo nzira biramutse gufunga, niba imaze gufunga, biraza gutuma M23 ari yisigara n'imbaraga zayo, ahubwo FARDC isigara irwana no gukoresha inzira y'amazi n'iyo mu kirere. Kandi turi kubona n'indege noneho ziri gutinyukwa, ni ibintu bigoye cyane. Ego. Ikindi ni ku bijyanye n'abaturage. Abaturage nicyo gikomeye nahita mvugaho. Ku baturage nabo bafite ubwoba, sinzi niba mukiri kunyumva, ariko abaturage bafite ubwoba bwinshi cyane bitewe n'ibyo bari kugenda banyuramo. Ntekereza ko biri buze gutwara igihe kongera kugarura umwuka mwiza mu baturage. Yego, uyu bungubu kugeza kuri ubungubu inama yamaze kuba yarangira, yigirwagamo byinshi bigiye bitandukanye, harimo gufatira imyanzuro idasanzwe umutwa M23. Kugeza kuri ubungubu imyanzuro biri kuvuga ko imaze kuba yava muri iyi nama cyangwa se irangiye, havuyemo ibintu byinshi bigiye bitandukanye, harimo no kuba ngo bagiye kurimbura umutwa M23, bemeranyije kuzana buri wese ibikoresho afite bidasanzwe cyangwa se ibikoresho bihambaye mu bubiko bw'intwaro bafite, harimo intwaro z'uwitwa Evariste Ndayishimiye, nawe agakora ku ntwaro ze, ndetse na Cyril Ramaphosa n'ingabo ze cyangwa se abakuru b'ingabo bagakora ku ntwaro zabo bakohereza ari muri Congo, ndetse na benshi bagiye batandukanye bafite intwaro za Artillery cyangwa se intwaro za zindi za kirimbuzi zirasa mu birometero byinshi bigiye bitandukanye. Ibyo byose turabona ko bimaze kuva muri iyo nama. Ese biraza kuba byahindura iki izi ntwaro nizizanwa? Zirasubiza inyuma umutwa M23 twabonye n'ukuntu uri kurwana n'imbaraga ufite muri iyi minsi, utamenya naho noneho uri kuzikura. Umutwe twabonye noneho usigaye ufite igikoresho nakita ko ari sistemu y'Abanyayisiraheli irinda ikirere ikaba yahanura ibindi bisasu. Umutwe twabonye warwanye n'ibisirikare birenga bitanu, harimo SADC, harimo FARDC, harimo izi ngabo z'Abarundi, harimo abacancu na groupe, hakazamo imitwe y'inyeshyamba yose myinshi cyane, ndetse n'ibihugu by'ibisirikare nk'uko tumaze kwivuga, harimo ibisirikare bya Tanzania, ibya Afurika y'Epfo birimo SANDF, ubwo hagati yose tugahita tubihuriza hamwe bikaba SADC. Ibi byose byarabikoze kandi n'ubu nibyo bigiye kubikora, wenda icyo byaba bigiye guhindura ni ukuzana izi ntwaro. Ese izi ntwaro ziraza kuba zahindura iki ku kibuga cy'imirwano? Ku kibuga cy'imirwano navuga ni izi ntwaro nta gihambaye kiri buze kuba zifasha, kuko icya mbere ku rugamba, ubundi reka ninjire kwanza nk'umusirikare cyangwa se nk'umuntu umaze kubizoberamo, kuko maze iminsi ngendana nabo, maze kumenyera uduce twinshi. Mbere na mbere utazi agace ugiye kurwanamo, uwahagutanze arakwica, utagenda kose uwahagutanze arakwica. Kandi M23 iyo noneho abantu bibereye muri Kongo igihe kirekire bari kurwanira mu duce tw'iwabo bwite bw'ibihugu bazi, ni uduce abatatuzi
kuvuga ngo bo baraza bazi utwo duce icya kabiri kubijyanye n'ikoranabuhanga wabibonye ko M23 yo izobereye cyane ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga aho drone yose yinjiye mu bice M23 iri kurinda bari guhita bayiturira ibyo byose rero ni ibituma M23 ikomeza kugenda igira imbaraga mu bigendanye no uburyo igaragara mu bugendanye n'ibikorwa igenda ikora irabanza ikamenya ngo nta nubwiri ikijyanye no kuba aho ingabo za FARDC ziri ahubwo icyo bamenya ni kimwe baramenya ngo ahantu tuba hazi tuzi ko aho bishoboka ko ingabo za FARDC zajya ni hariya mu gice kijyanye kiri hirya y'isoko wenda n'urugero haba ariko bimeze bo bakaza bazi ibyo ngibyo babizi neza 100% n'ubutasi butandukanye bagenda bakora kandi umenye ko n'abaturage harimo ababashyigikiye babaha amakuru ibyo rero ntekereza ko ari byo bintu bya mbere bitiza umurindi M23 biribuze gutuma n'izo ntwaro ntacyo zibamarira. Twabonye ku munsi w'ejo zaramaze no kuba zahagera zerekezwa zitangira zimwe zamaze kuhagera abonye ibitwaro byaje harimo ibisa nk'ibimodoka by'intambara ariko nanone hejuru biteye nka bya burende ariko hasi bifite amapine bigenda mu muhanda bisanzwe urabona ko ari ibimodoka bidasanzwe bwana Edi nk'uko wabibonye nawe hano ku mafoto agiye atandukanye ni ibyazanwe na Sadek ibi ngibi tukongera uri kubona nk'iki kimodoka kiri kwaka amatara y'ubururu ndetse n'umutuku cyaje giherekeye mu mpande gikikijwe n'abasirikare benshi bagiye batandukanye barimo abasadeke barimo abacancuro ariko iki cya giturutse n'umuntu mu gihugu cya Afurika y'Epfo iyi ni sadeke byose yari ibyohereje ikindi wabonye ko haje aherekeranye n'ubundi bimodoka byo muri ubu bwoko ari byinshi cyane birenga 20 byari bifaru byinshi cyane ndetse harimo n'abasirikare benshi bagiye batandukanye basadeke bari bambaye impuzankano ndetse banafite n'intwaro mu ntoki bafite za AK-47 ndetse abandi bari bazirimo baje ku rugamba baje kuvuga ati barabohoza Sake Masisi na mikino ngo bafite hajemo ingabo za Tanzania nago ari Sadeke yonyine yaje hajemo ingabo za Tanzania ndabona no Burundi bwamaze kugezayo intwaro zazo nkeya nago barazana bose urabona ko rwose urugamba rugiye kuba rwahindura isura yego nibyo koko bwana munyamakuru urugamba rugiye guhindura isura nkuko binyuzemo byose izo ntwaro zigiye zitandukanye harimo izamaze kugera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo hari n'izindi biri kuvugwa ko zibuze kuba zihagera kandi zirivuze ari intwaro ziremereye icyo ngicyo rero ntekereza ko abanyekongo bafite ubwoba bwinshi cyane abaturage ndetse n'abasirikare bagize ubwoba bwinshi cyane kuko kuzana ibikoresho ni ukongera kuburinwa imirwano ariko nanone ni nayo mpamvu amahanga yahise ashyiramo imbaraga kugira ngo barebe ko byibuze hajyamo ikijyanye n'ibiganiro hakaba habaho agahenge ko kugira ngo ibyo biganiro bibe turategereje ngo tuze kureba ibiba ariko mu by'ukuri icyizere ni gike ku banyekongo n'ubundi muri rusange. Yego turabona n'ubundi amahano akomeje kugenda aba muri Congo noneho uko bigaragara nibaza n'aba bacaco ba Blackwater birasa nk'aho ibintu bigiye guhindura isura cyangwa se kudogera muri Congo kuko kugeza kuri aya masaha cyangwa se kugeza kuri iki gihe cyangwa se kuri iyi tariki biragaragara ko FARDC urugamba isa nk'aho yarutsinzwe ariko we ntabwo ishaka kwemera kuri ubu bwana munyamakuru niko bigaragara no mubo muganira niko bakubwira impamvu yabyo nta yindi nuko FARDC n'uburyo iri kwifashisha irwana mu rugamba n'uburyo budasobanutse cyangwa se budaha agaciro abari kurwana kuko niba udahaye agaciro umusirikare uri kurwana ngo amafaranga ye amugereho ku gihe imiryango yabo ifashwe icyo gihe niho turi gusanga nyine n'abandi bari kugenda noneho unakomeje gukandamiza ba bandi ngo ni uko ari abavuga ururimi rw'ikinyarwanda mubana mu gisirikare ibyo rero nabyo biri gutiza umurindi rigenda nabi ry'urugamba ku ruhande rwa FARDC ikindi gikomeye ni ukuba n'abaturage nabo batari kubyumva neza bakomeje guhangana na leta mu buryo budasanzwe kuko iyo ukoze imyigaragambyo mu guhangana na leta iyo ugerageje kugaragaza ko leta iri gukora ibintu bitari byo ukegera akagenda wangiza n'ibikorwa bakoraga icyo gihe nyine uri kubangamira uburenganzira cyangwa se ibikorwa n'ubundi bya gisirikare ibyo ngibyo kandi iyo bibaye ntabwo rwose bifasha urugamba ku ruhande rwawe ubwo rero nizo ziri kuza zisanga
gukomera kwa M23. Mbere yuko tugara ku musozo wenda turagaruka kuri iyo operasiyo idasanzwe bivugwa ko igiye gutangizwa n'umutwa M23 yo kuba batwika n'ubundi ibi bifaru bazanye bifaru bidasanzwe bigaragara ko n'ubundi ari bifaru by'intambara kandi bifaru bisaba kwitondera kunaye za sarambwe zigomba kwitonda rwose kuri ibi bifaru anako rwose namara no kubabwira akomeza kugenda badukurikirana umunsi ku munsi bari mu ntare za sarambwe ni ukubabwira rwose bakitonda ubundi bagafata n'ibisasu bikomeje cyangwa se ibibunda bidasanzwe bikomeje kugenda bizanwa hano mu mujyi wagomba kugira ngo bikore operasiyo zidasanzwe rero birasa nkaho ari ukwitegura ku buryo bukomeye ndetse ndagira ngo tunagaruke kuri operasiyo yatangijwe kuba batwika bimwe mu byamaze kuba byahagera ndetse n'ibyagize mu minsi yabanje byagiye bikoreshwa ku rugamba byatangiye kuba byatwikwa ku munsi w'ejo abone ko hatwitse ikimodoka kinambara kandi nacyo gisanga aho gikomeye kandi kinahenze ikindi nuko gisanzwe nacyo kirekura ibifaru bisasu byinshi cyane kandi kikabirekura icyarimwe ikiro cyamaze gutwikwa ku munsi w'ejo cyane cya Sadeke kuri munsi rero biravugwa ko hari operasiyo yatangijwe yo kuba batwika byinshi bitarukanye mu rwego cyangwa se mu kugira ngo babashe guca amaboko cyangwa se bagabanye imbaraga n'umuvuduko iyi FRDC ndetse n'izingabo bafatanyije zishaka kuba zageraho babikora hakiri kare bwana munyamakuru naguciye mu ijambo uko bivuze byose n'ukuri rwose nk'uko ugiye bigarukaho iyo operasiyo nakubwiye y'ingabo za M23 igiye gukora ni operasiyo iteye muri ubu buryo icya mbere nta mbushi aho ibikoresho biri buze kuba biri gutuma icya kabiri ni ugufata bimwe mu bikoresho biremereye bagiye bambura FRDC bakabishyira aharebana n'umuhanda ingabo zakanyuzemo kugira ngo zinjire mu mujyi wa Goma kuko nta handi ikindi gikomeye bavuze ni uko kugira ngo baze gukoresha izo ntwaro zose bari buzane bagomba kuzikoresha bari hirya y'umujyi wa Goma batageze mu bice zegereye M23 byibuze ibyo biraza kubafasha ni ibintu nagiye mbohoza ngenda ndeba muri bagenzi bacu b'abanyamakuru bashije kuvugana nabo ikindi gikomeye iyi operasiyo yaza kuyoborwa na General Sultan Makenga niwe ubivuze kuba ayiyobora bitewe n'uko niwe umaze kumenyera ibintu bya gisirikare mu buryo budasanzwe ni nawe uyoboye abasirikare badasanzwe b'umutwe wa M23 burya ngo abari ku ruhande rwa Sultan Makenga cyangwa se bamukikije nibo bakomeye neza ijana ku ijana babandi batangiranye urugamba ubwo ari ukuvuga ati General Sultan Makenga agiye kwimarukira ku rugamba yego nibyo koko General Sultan Makenga agiye kwimanukira ku rugamba niwe bahaye iyo operasiyo ubwo dutegereze kureba icyo biba ari buze gukora kuri iyo operasiyo ariko n'ubundi mu by'ukuri M23 isa naho iri buze gutangiza iyo operasiyo nko mu minsi itatu iri imbere bitewe n'imvura bwana Edi itangiye kwiyongera cyane ku buryo bukabije cyane iri gutuma amajwi tutayafata neza cyangwa se tunayumve neza twaba tugushimiye kugira ngo wenda tuze kuba twagaruka mu masaha ari imbere tugarukane na updates zigiye zitandukanye dukomeza no kugenda tubagezaho amakuru iyo operasiyo wenda tuze kuba twayigaruka mu buryo bwimbitse kuko urumva ko niba uri kubyumva neza hano mu mujyi wa Kigali ibintu ntago byifashe neza kugeza kuri amasaha rwose imvura imeze nabi cyane yego nibyo koko bwana munyamakuru natwe ndabona abaturage bahunze ari benshi reka nze ndebe ikibaye ariko amakuru yo ndakomeza kugenda nyabaha 5/5 ndagushimiye cyane kandi ugira ibihe byiza bwana Edi urakoze cyane nawe bwana munyamakuru asansana.